imbaraga. Ndarya ibiryo mbonye byose, ndabirya ngenewe kurya, nkanywa, ndaho. Uraho urakomeye. Ni ukuri, Imana ishimwe. Kandi Imana ibahe umugisha. N'uriya mukobwa nawe yabigize. Ah, uyu. Uri vayo hano wagikoma. Imana ibahe umugisha. Ngwino hano. Rwose njyewe nabwo tuzigeze sinzaguha inomero yohereza, ntazajya kureba muganga wanjye, ndamukumbuye. Nari ngukumbuye rwose. Njyewe n'abantu bose ndababwira nti njye nabonye muganga w'inshuti yanjye, ni umwana wanjye. Ariko ni ukuri naneze naranyuze. Ni ukuri urakora. Ubwenge bwanjye nta kibazo bufite. Sinkibagirwa, reka reka. Ariko sima suzi yuko waba ufite imyaka 20, wambwiye ngo wamaze diyabete ku myaka 20. Rero n'ubu ngubu buriya n'iyo ngiyo sizarandukamo. Niba Izaba nari mfite amafaranga ngo ngurire. Imana izagufasha, sibyo, bizashirira. Imana nabonye we. Ishiremo. Nari umupfu, nagize ubukwe, sinzi uko ubukwe bw'umwana wanjye bwagenze. Ariko nabonye Imana hano hantu uzaza umuntu. Haleluya, amen. Icyo gihombo cye. Ni igihombo cye. Igihombo cye. Ariko mbibusima mu by'ukuri, pastor, ibitangaza by'igitondo byabaye. Kumva umwuka rwose. Imbaraga z'Imana. Yego. Naranyuzwe, naranezerewe. Ni ukuri pe. Ahantu Atumushyira Mzee waje. Atumushyira hagati ibitangaza by'Imana. Haleluya. Asante Mariya rwose. Yewe nahagiye umugisha. Koko ngora iki cyawe ngaho. Sinari nkireba. Noneho najyaga mu nzira numva nasa n'umusazi, nkajya ngenda. Waje. Nkajya ngira ngo ndebe. Usanga hari umuntu wari yicaye. Ngo ndumva ubu imirimo yose yose n'uwampana umushyira wambwira. Ariko umuntu ufite umugabo w'Imana, reka mbabwire, reka mvuge ibi bintu. Umugabo we aho icyo yavuga kuko yarambaye namugeraga imbere Akarira. Ngomba gukira, ntabwo byaba ntaho byava. Ijambo yambwiraga ryari rica intege gusa. Ryari rica intege, nkumva ndababaye. Nabonye. Icya mbere nta bushobozi. Ntabwo. Nta bushobozi, ese nkibaza ubu ndamugira nte? Ariko mu by'ukuri nshimiye Imana. Njyewe naragushimye. Imana yagukoresheje, izagukoreshe no ku bandi. Ni ukuri aho urakoze, urakoze. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha, ikumpere umugisha. Uyu mugisha ndawirwana uyu munsi. Nabonye Imana ahantu njyewe nahagiriye amahirwe. Rwose imiti bayimpaye rimwe ni mu minsi 15. Iyo minsi 15 hari icyabaye kandi iyo sukari itamanutse. Ntabwo yari yamanutse, kuko uko bari bayimpaye, muganga we nyuma naragarutse ambwira ukundi nongera akabigenza. Isukari igenda imanuka imanuka, mbibona mfite akamashini. Ariko ntibabwize ukuri, ubu ngubu imbaraga mba numva mfite, nsigaye ndya nkumva ndanyoye, nkumva ndagenda, nkumva ndakomeye, nanjye nkumva Oh, ndagikecuru. kabisa. Haleluya. Ni ukuri uyu munsi twashimye Satani. Yari Ariko twizeze ababyeyi, ariko ababyeyi, abana bakunda ababyeyi. Mama, ngwino twifotoze. Ndi iki? Utu twari twareka amazi. Oh, None ufite ibisamo. Ariko BFC ikora ibitangaza. Ibi bintu, Suma. ibi bintu ntimukagire ngo bineze Satani. Burya. Biramubabaje, sibyo? Niyo mpamvu rero mu mutego muzahura nawo ari ukumva yuko ubu Satani ntabwo yifitiye umunezero. Namwe murebe ukuntu umuntu ari bwizerwa kabiri, sibyo? Rero ikinyuranye kimubonye bwa mbere, naramubonye ararira. Kwanza bwa mbere yaje ambwira ikibazo cy'amafaranga, ati ariko ati uzi ko amafaranga yavanye mu kidini? Mbona yakuye n'ubu rwose ntabwo ndarangiza. Ubu muzayishyura? Nabuze ayo mbonye, nzanye 140. Njyewe mwari mwampaye imiti 170,000. 140 ndayaza. 30 ndaguhaye none. Mani kuri. Wow. Haleluya. Mani kandi nyamara kubona. Nk'iyi yagagenda umumaro. Muko amafaranga angahe? Burya n'ideni y'amafaranga ya hano. Rwose. Nanjye nakoresheje nabi. Nanjye numva ndwaye nzagaruka, kuko njye nabonye iwacu. Iyi wowe iwanyu. Ubonye iwacu. Iwacu. Ni ukuri. Rwose njyewe narababwiye nti njye sinzambura, ntabwo aribyo nengamije. 140 nanze nti sinzambura, ngarutse ati nkwandikire, ntabwo nabona.